Sport yakinaga n'ikipe yitwa Muhazi United aho Rayon Sport ubwo turi gutegura iki kiganiro match rwose yari kurangira Rayon Sport yamaze gutsinda ibitego bibiri ku busa. Rayon Sport yakoze igikorwa cyiza cyane ikorana n'abanyagatsata. Abanyagatsata rwose bakoranye umuganda mwiza cyane batera igiti ku ntego igira iti dutsinde igitego kimwe dutere ibiti 50. Igitego kimwe ibiti 50. Uwo bita Sarupongo. Sarupongo rwose wagiye muri APR yitandukanyije n'abafana ba Rayon Sport yitandukanya na Rayon. Uwo nawe turaza kumugarukaho. Rayon Sport ese Sarupongo APR yamwakiriye gute? Biriya bintu biri ku rwego muri professional. Ubuyobozi bukuru bushobora kwakira umufana Gasogi United na APR ese biragenda gute? Turaganira kuri shampiyona y'Ubwongereza Manchester United Chelsea ikipe zose zirakina murabibona mute? Inshuti za Panda TV nge kubasuhuza mwebwe mwese mukunda kandi mukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi ni bya biganiro byacu tubagezaho umunsi ku wundi. Nanone kandi turi mu kiganiro tuje kuganira ku makuru y'imiraga ko Rayon Sport yakoze igikorwa cyiza igikorwa cyubaka igihugu cya bya bikorwa byiza ikipe ibikora harimo nkuko abanyarwanda bose baragenewe kubikora ariko Rayon Sport yakoze organisation ikora kuri sije nziza cyane ikorwa igikorwa cyiza cyane ngo dutsinde igitego kimwe dutere ibiti 50. Yakoze umuganda mbere yuko ijya gukina na Muhazi United yateye igiti itera ibiti byinshi cyane yifatanyije na Skoro rwose baragenda batera ibiti mu gatsata. Urabona ko gatsata imeze iva ku musozi hejuru harahenamye harahanamye cyangwa se hateye nabi hasi n'amazi n'igishanga. Urareba abaturage bahatuye bakeneye ko haboneka ibiti kugira ngo amasuri atazabatwara. Rero bateye igiti ngo dutere igiti kimwe dutsinde igitego kimwe dutere ibiti 50 mbere yuko bajya gukina n'ikipe ya Muhazi United. Ni ikintu bakoze neza cyane barangije bajya gutsindira Muhazi mu rugo bayitsinda ibitego bibiri ku busa. Rayon Sport twaravugaga ngo ntacyo aranira ariko no gutwara umwanya wa kabiri ni byiza. Ushobora kubona profi ukabona wenda Bugesera twa igikombe cy'amahoro baravuze ati nta bushobozi rero cyangwa se CAF kuri gukora amavugururu kabona Rayon Sport ifashwe mu ikipe zizashobosohokera igihugu kubera cyangwa se ubushobozi bw'izindi kipe zidafite. Rayon Sport yo yifitiye ubushobozi bwo gusohoka nk'ikipe ya kabiri yitwaye neza muri shampiyona ikaba yasohoka. We never know kubera iki se bitashoboka. Rayon Sport ihanganye na Musanze ku mwanya wa kabiri. Musanze Rayon Sport tuvugana iri kurusha Musanze amanota agera yari amanota 4 ubwo ahisaba amanota 7. Amanota 7 Musanze kuri match zakina nitayitsinda bizagorana. Ese biragenda gute? Rayon Sport rero ni ngombwa ngibungabunge cyangwa se igomeze ihatane kugera ku munota wa nyuma kugera iyi mikino ibiri cyangwa itatu isigaye. Ndumva ari ibiri kugira ngo irebe ko yakwegukana n'umwanya wa kabiri ntacyo bitwaye. Aho kugira ngo ubuye mu myanya yindi wa kabiri nubwo waburi igikombe ntacyo twaye. Nyuma rero nyuma yo gutsinda Muhazi hategerejwe imikino myinshi hari Gasogi na APR United. Gasogi iravuga ati yakubise agatoki ku kandi numvaga Kenisi rwose avuga ati APR itaratsindwa na rimwe twebwe turaje noneho tuyitsinde nubwo yatwaye igikombe ariko ibyo bintu ntazanabirisha. Ikavuga ati njye natwaye igikombe ntatsinzwe igomba gutsindwa igomba gutsindwa. Rero Gasogi yahize iravuga ati nubwo twabuze igikombe cy'amahoro tugatsindwa na polisi ariko noneho APR iraza kutwumva. Tubibutse yuko Gasogi ari nayo yakuyemo APR mu gikombe cy'amahoro niyo yitekesheje yibuza igikombe ibuza kugera ku mikino yakurikiragaho yayitsinze muri mu majonjora rwose muri no county stage irayitsindiye kuramo. Icyo gihe rero nanone iravuga ati kubera iki tutabyongera kubera iki ni ikipe ya APR tutakongera ngo tuyitsinde. Ibyo rero turaza kubyitega mu mikino uzayihuza na APR ejo. Tukibabwira
hari imikino myinshi iri bugende iza kuri shampiyona ariko cyane cyane turigarukira kuri Murera Rayon Sports n'ubundi nkuye nka ya kipe y'abanyarwanda ikipe y'abanyarwanda ikipe y'abantu benshi mwana inshi niko abaswahili bajya bavuga ni wana inshi cyangwa se ikipe y'abantu benshi cyane bayifana niyo mpamvu tujya tuyigarukaho cyane tukavuga ibyayo Rayon Sports rero nyuma yo gutsinda iyo bita Muhazi United iraje zakurikireho zeho AS Kigali Kiyovu Sport iyo mikino nayo iraje iyitsinde se irayitsinda cyangwa se biranga ariko ikishaka no kubona ayo manota yuzuye imbumbe turugarutse kuri championa turavuga cyane cyane kuyu Sarupongo umufana warukomeye cyane wa Rayon Sports wamaze kujya muri APR ese ibi bintu birakwiye hari umuntu ushobora guhindura umubyeyi akava ku mubyeyi yarariho akajya ku wundi ikipe ibari imwe buriya uyikoze igikorwa cy'ubugwayi uhindura ikipe ikipe nimwe ku mutima kuvuga ngo urukundo wayikundaga uruvanye ho kubera ko yatsinzwe ehe byavugwa kako ari nka cyagihe umubyeyi yabuze icyo guha ugahita umuvaho ukajya kwishakira abafite ibyo baguha biba byanze ubwo niko abangana niko abaheshya ntago wahita umuvaho ibyo rero turagenda tubivugaho umwanya ku wundi tugende tubirambura turaza kubivugaho ibyo bya Sarupongo ari byo tugenda turambura Sarupongo rwose na APR yakoze agakora igikorwa twakwita katari cyiza ntago umukinnyi cyangwa se umufana bamusinyisha basinyisha umukinnyi mu biro byo uko byaho bya president bya chairman ugasinyisha umufana hariya ubukoze akantu katari keza rwose ntago bari keza wakagombye gusinyisha umukinnyi wakagombye gusinyisha umutoza ariko umufana abafana ubufite ugashyiramo umwe koko agaca igikuba ku ikipe n'ikipe ya APR ifite abafana umufana umwe ntago yakagombye guca igikuba ngo bagiye gusinyisha umufana kirazira ni ikintu kitari cyiza nabo bakoze nubwo n'umufana nawe yakoze igikorwa cy'ubugwari agakora igikorwa kitegeze kinabaho kitari cyiza cyane nubwo cyabaho ariko nta mufana uva ku ikipe yafanaga ngo nuko yatsinzwe birakirazira rwose ushobora kugira ikipe nyinshi ukunda ariko ntuva ku ikipe wakundaga ngo ugiye gufana indi n'ubundi urukundo rwayo ruragomeza rukabaho kirazira cyane rero yavugaga ngo kuva ibihumbi bibiri niba ari na cumi yavugaga ngafana Rayon Sports umutima wari ugiye guturika ariko ntago ari ibyo twabonaga uwo bita Bobo kuri Rwagasabo Sport rwose kwa Scovia avuga ati wakoze amukoresha interview avuga ati njye nari ndambiwe gutsindwa kw'ikipe na fanaga rero niyo mpamvu nafashe icyemezo ntago byari byiza rero ntago byari byiza niyo mpamvu ibintu yakoze ntago twabimushyigikira ntago ari ibintu by'u Rwanda nibyo rero twagarukaga kuri Sarupongo wafashe icyemezo cyo rwose cyo guhakanera cyangwa se kuva muri Rayon Sports nk'umufana wari umuhuriga umufana waherekezaga ikipe umufana wa undi w'umubakangurambaga uwo bita nkunda match yakoze action nziza aravuga ati njye nitandukanyije n'umufana wa koze igikorwa cy'ubugwari kitari cyiza agasezera mu ikipe akajya mu yindi bahanganye iyo mukeba ibyo njye nitandukanyije nabo nkanje umukangurambaga cyangwa se umushyushya rugamba w'abafana ba Rayon Sports ntago nabyishimiye ndetse ntago nabimushimira nk'umuntu twari dufatanyije umwuga cyangwa se urukundo rw'ikipe ntago nabyishimiye nibyo rero twagendaga tubabwira kuri Sarupongo action nziza rwose kuri nkunda match yitandukanyije n'umufana mukuru bita Sarupongo rero tugiye twirukanse cyane reka tujye mu Bwongereza ikipe ya Arsenal irayoboye cyane rwose iri hejuru ikipe ya Man U ubu ngubu tubabwira ikipe ya Man U mukanya yakinaga Man U yaje kwitsindira ikipe ya Burnley Man U yatsinze Burnley Man U nubwo match kirimo ikigaragara nuko match kirimo Man U imaze gutsinda igitego rwose cyihuse mu kanya gashize itsinze igitego kimwe ku busa bwa Burnley Man U itsinda igitego rwose
kubusa bwa baniri ba Maniyo ifite igitego kimwe aho bigeza hangaha turi kubakorera ikino kiganiro Maniyo iri gukina imaze gutsinda Bandini yayisanze mu rugo Newcastle yatsinze ikipe ibitego bitanu Newcastle yaje yitsindira ikipe yitwa Sheffield itsinda ibitego bitanu kuri kimwe urumva Newcastle kuno ifite gahunda yitsindiye ibitego bitanu kuri kimwe izindi match ziri kuba ni nka Crystal Palace imaze gutsindwa igitego kimwe kubusa n'ikipe ya ndebe neza imaze gutsindwa n'ikipe ya Fulham Fulham iri gutsinda rwose ikipe ya Crystal Palace Sheffield tubabwire ko ariyo yatsinzwe na Newcastle ibitego bitanu kuri kimwe iyo ni mikino iri kugenda iba mu Bwongereza nibyo twagendaga tugarukaho tubabwira nizo match ziri kuba nicyo twagendaga tugarukaho ibindi nahutaha nizi update tugenda tubagezaho ni bya bikorwa cyane cyane biri muri sporo so nakagaruka rero mugomeze mukunde kandi mutwereke ko mudukurikirana kuri Panda TV Rwanda mukora share comment like nibindi ni Panda TV Rwanda murakoze nakagaruka.